beza Magic TV umugore ku isonga Reka mbasuhuze afite bavandimwe ba beza Magic TV mwebwe mwese afite zacu dukunda guhurira mu biganiro byacu by'ubwiza twigisha amasomo yo gukora utuntu kubwiza amavuta amakreme ibintu biri natirere kandi bitari byanyuje mu nganda bitari ibindi bintu byo mu nganda ni ibintu biri natirere dukunda kwivugira tuntu wikorera tuntu tumwe batari bazi tumeze nk'aho ari magique nyine nyatwanje kubabwira uyu munsi nje kuvuga ku bwiza bw'umusatsi uburyo wagira umusatsi mwiza uri boucle umusatsi mwiza uri boucle wizingazinze kandi yaba ku bantu bafite umusatsi udefurije cyangwa ku bantu bafite imisatsi ya natirere muraza kwihangana rero ntabwo ndi bubikora kuri aho uyu musatsi wanjye ntiwawubukira kurikije ukuntu umeze ndetse n'uyu nguyu ari byumba byarawubukiye ntabwo nari babanze ngo dukuremo uretse ko n'ubundi ari duto ntitwakwibukira ngo ubibone ariko ndashaka ko tubivugaho kandi hakazagira ababikora bakatubwira munsi muri comment ndashimira abantu bama comment bashimira muri abantu b'ingenzi ndabubaha cyane kandi ndabakunda mu ntera imbaraga nibagirwe rero gukora ya subscribe mbasaba share like n'ibindi comment zanyu ni ingenzi kuri twe rero tuje mu kiganiro cyiza cyangwa mu isomo ryiza kenshi nta nubwo bari ibiganiro ahubwo ni amasomo amasomo meza avuga ku bwiza bw'umusatsi umusatsi uburyo ushobora gukoresha ibi bishishwa by'inanasi muri aho nari ndimo mpata sinzi muri kubireba nari ngeze kuri nyihata ariko singombwa yuko wenda nanayirangiza kuko n'ubundi nk'uko nabibabwiye ntabwo ndi buri kore ngo nirangize ndababwira narabwiye ngo ndashaka ko nzajya nigisha abanyeshuri b'abahanga mukurikira ariko ushobora no gushyiramo video ukayihagarika ukayumva neza hanyuma ukaza gukora ibyo bintu nk'uko twabikubwiye akenshi rero ibi bishishwa abantu ntabwo bazi yuko bifite umumaro turahata nyine tugakuriraho inanasi ama tugahita tujugunya muri puberi rero kukubwira uburyo wakoresha ibi bishishwa ukagira imisatsi myiza yizingazinze iyo navugaga boucle hari ntago abantu babyumvaga ariko yizingazinze yaba ku bafite imisatsi miremire cyangwa migufi uburyo ushobora gukora iyi misatsi ikizingazinga ikabyibuha ikaba myiza igakayangana ukabona ko hari imisatsi myiza ukoresheje ibi bishishwa by'inanasi urabikora ute rero urabanza uhate iyi nanasi ama nurangiza ukate ibice bitoya ukunguku nyine urabona ko ntabwo nirirwa ndi buyihate yose nahaseho gato kugira ngo mbibereke kubera ko ntari bubikore byose rero urakata uduce duto duto uruku uko tumeze ukata uduce duto duto n'abanyeshuri b'abahanga kandi ndabizi abantu bankurikira hano n'abantu b'abasirimu b'abahanga b'abana beza nkunda abantu bakurikira amasomo yacu dutanga kuri YouTube ni abantu b'abana beza cyane ntabwo ndabona aho umuntu wagiyeho ngo bavugeho ibintu bitari byiza abazaho bwese ndabashimiye comment muduha ziradufasha nta bintu bibi rero urakata ibi bice hanyuma ubishyire mu isafuriya numara kubishyira mu isafuriya rero ikintu ukurikizaho ni igiki urashyiramo litiro y'amazi numara kuwushyiramo litiro y'amazi ubishyire ku ziko ucanire urindire nk'iminota 15 ucanire ubirekere ku ziko neza bimaze kubira umwanya muto uringaniye ureka nanone iminota 15 ariko utarazimya ubirekereho bibe bihoreramo muri ayo mazi nurangiza ubikamure muri ayo mazi yawe ubikamure ibyo ni bisanzwe kubona ayo mazi nyine urumva aba yamaze kubamo makeya ahubwo hasigayemo izi ntungamubiri zirimo hano ngo ni intungamubiri zituma umusatsi uba mwiza cyane ni ibyo bituma iyo misatsi nyine iba myiza ubwo rero urumva ayo mazi aba yagabanutse hanyuma hasigayemo nyine ikijya gusa n'amazi y'inanasi hanyuma uyayungurure neza umaze kuyayungurura ujugunye ibishishwa byawe hanyuma byamaze utereke umaze gukora kuri rya shyiga ryawe nyuma y'iyo minota irenga 15 wacanireye urumva ko wabanze gucanira umwanya mutoya hanyuma bimaze kubira ukagabanya umuriro ukabireka iminota 15 bikiri ku ziko bitabira cyane ngo bishayuke cyane bize kuvungagurikiramo hanyuma ubikureho umaze kubishyira ku ruhande ubiyungurure
Ya mazi rero wayunguruye ibishuko nyine byasigaye urabijugunya hama ya mazi wayunguruye ubishyire mu icupa ugacupa ka spray nkaka sinzi niba katari bongera amazi uri kukabona ndimo ndatera kameraman akabaho ndi kumutera amazi hanyuma ubishyire muri iri cupa nyine rya spray ngira ngo muri kurireba uko rimeze kanyerere hano kuko nanjye ari kumeneka ushyira muri icupa rya spray hanyuma ubwo byamaze guhora neza ujugunye ibishishwa byawe hanyuma ujye ku musatsi uko rero ubikora ku musatsi nyine na bamwe ntabwo uyu munsi sindi babwira uko mwisiga ahubwo nyine n'uyu musatsi wanjye ntiwaba bukre hanyuma urajya ufata agasatsi gake nkaka kabanda ngirire kuraka ufata agasatsi gake nkaka hanyuma uteremo uhereye hasi ugeze hejuru uteremo spray yawe neza numara kuyitera upfundike uhereye hasi ugeze hejuru upfundike kandi ukore uko ushoboye buri musatsi wose bigereho ufata duke ukora uteramo spray ku buryo y'amazi ageramo neza hanyuma upfundike umusatsi numara kuwupfundika urangije umusatsi wose utegereze umare minota igera nko muri 30 utegereje ubishoboye washyiramo n'ikintu kimeze nk'ishashi ugafunga neza ku buryo ibi bituta bya ibifungo bya wagiye ufunga bitaza gufunguka hanyuma utegereze ariko mbere yo kubishyiramo ikintu ubanza gukora no gufura mu musatsi neza ukabukeye nta rindi ico ririmo ukabanza ugafura mu mutwe wawe hanyuma ukaza guteramo amazi watetse mu bishwa by'indimo hanyuma nyuma noneho ugapfundika neza ukagenda urindira hanyuma nyuma yaho ugategereza nyine ya minota nari maze kukubwira ukarindira yuko ibi bintu bimara kwipfundika neza ndetse byumiramo ngo niyongere ushobora kukubwira iminota 30 ariko wowe ntibize kuma vuba ukarindira bikaza kuma neza kumiramo neza hanyuma byaza kumara kumiramo neza ukabikuramo ukagenda nanone ukaza ukareba uko umusatsi wawe umeze niba kuko wamaze kupfundika niba kuko rezifite washakaga yagezeho hanyuma ugafuramo nanone mu mutwe wawe neza ukarindira ukaza gusigamo amavuta icyitonderwa rero kibazo baratubwira ngo hari igihe hari ubwoko bw'umusatsi bidashobora kwemera ushobora gushyiramo ntibyemere ubwo uzabikore uduhe comment tubwire niba wowe byaremeye cyangwa bitaremeye kuko hari abantu benshi dushobora kubwira ibyo bakora bamwe bakatubwira ngo byaranze ibintu byemeye wenda bitewe n'uko babikoze cyangwa se wenda bitewe nanone n'umubiri uko wakira nabyo birashoboka ariko abenshi baranadushimira bakatubwira ko byakunze rero uzabikore utubwire uko byabaye bukle aho kugira ngo wihute ujye gushaka nyine ari amavuta yo mu maduka abahari rwose ashobora kugufasha ku misatsi yawe yibukura ariko rimwe na rimwe ashobora no kugucira imisatsi y'ibikoresheje igihe kirekire kubera ko abanyenarayo mu nganda yanyujwe mu nganda ariko ibi ngibi wikoreye biri karemano bishobora kutagira icyo bigutwara uzabikore rero hanyuma uzatubwire uzaduhe ubuhamya uko byagenze iri somo ntabwo wenda navuga ngo ni rirerire cyane kubera ko ntarikoze ubundi riba rirerire iyo ndi bushyire ku ntuza nkacanira ku mbabura nkacanira nyuma haza gukuramo nkayungurura iyo nagiye muri pratique uyu munsi rero mbinyuzemo muri teori niba hari umunyeshuri mwiza wabifashe azabikora azatubwira kubera ko n'ubundi ntari bubone naho mbishyira mu mutwe wenda umunsi umusatsi nagize umusatsi ukuze cyangwa mfite undi muntu ushobora kubyigishirizaho yanyemereye tuzabikora tubibereke dukore pratike tubibereke tubabwire tugiye gukora ya pratike twababwiraga reka mbashimire ngo tubanye muri rino somo ryo gutunganya imisatsi myiza yizingazinze usabe rero nyine uduhe ya subscribe yawe na comment na like ndetse na share turabakunda muri abantu b'ingenzi muri abantu mudutera imbaraga muri abantu twubaha muri abantu b'umumaro mukomeze mugubwe neza kandi mukurikirane aya masomo yacu tutanga hano bye bye. Beza Magic TV umugore ku isonga.